muraho neza bavandimwe kandi inshuti z'ikiganiro impano zacu tuganire na Rehema. Ndabaramukije mwese, ndabahobeye, nizere ko mwese mumeze neza kandi ko muri amahoro. Uyu munsi nazanye ikiganiro nise ngo ibintu n'imagirirane. Ikiganiro ibintu n'imagirirane nifuje ko tukiganiraho kugira ngo turusheho guhugurana mu buzima bwacu bwa buri munsi nk'uko dusanzwe tubigenza. Ibintu n'imagirirane ni ikinyarwanda kivuga ngo ushobora kugirira umuntu ikintu cyiza nawe akakugirira ikintu cyiza. Ni ukuvuga ngo ibyo ukoreye abandi nawe ushobora kubikorerwa. Ushaka utabikorerwa n'abo wabikoreye niba ari byiza, ariko ukazabikorerwa n'abandi utabikoreye. Mu by'ukuri hari umugani uvuga ngo akebo kagiwa mugarura. Uwo mugani ntekereza ko uvuga ngo nka kwa kundi, reka mbahe urugero. Hakuriya usura umuntu ukagenda watekeye mu biseke cyangwa se watewa mutekereye mu nkangara, ibintu nk'ibyo cyangwa mu bikapu, cyangwa dufate mu bintu byo muri iyi minsi bigezweho, ugafata ukagura ufata ibikapu ugashyiramo ibintu ugatekerera umuntu ukajya kumusura, ukagura amafanta se, ukagura ibintu runaka bikenewe ukajya gusura umuvandimwe wawe. Uko ubundi byakorwaga kera mu muco w'iwacu, iyo umuntu yagusuraga akaza afite ibyo yitwaje, akaza afite ibyo yatekereye yagutekereye, nawe waratekeraga ku byo ufite mu rugo, ibyo agusanganye n'ibyo wamuhaga. Ntabwo washoboraga gutuma utwe ngo ndabigenza ne ngo ndagira gute. Akenshi wabaga ufite nk'ibitoki munsi y'urugo ukagenda ugatema igitoki ukamutekerera nawe. Wabaga ufite se nk'akarima karimo imboga ugasoroma ukazitunganya ukamutekerera, nawe akagenda yitwaje ibyo ashyira abana. Rero ni wo mugani ntekereza ko wavuyeho ngo akebo kagiwa mugarura. Uko niko mbyumva, niko mbizi, ntago nzi niba nibeshya, ariko nuko bimeze. Mu by'ukuri nuko kera byakorwaga. Rero umugani nabaza nivuga ngo ibintu n'imagirirane, ibintu nyine byiza iyo ubikoze n'abandi bagerageza kugukorera byiza. Ese wari wabona wowe ubwawe mu buzima bwawe busanzwe, iyo umuntu agukoreye ikintu cyiza niba waba udafite ikintu cyo kumuha, uhora uhiga mu mutima, uhora wumva wifuza mana nanjye icyama nkagira icyo mbona, nanjye icyama nkagira icyo ngeraho kugira ngo nzamufashe, nzagira icyo muhereza. Kuko aba yagushimishije, yagukoreye ikintu cyiza, aba yitanze, akagira uruhare ku buzima bwawe, akagira ibintu agufasha, nawe rero uhita wumva wamufasha ukamukorera ibyiza nk'ibyo yagukoreye. Nubwo kenshi binanirana mu buzima bwacu, ugasanga kugira ngo tubashe kwitura ineza bayitugiriye biragoranye, ariko burya si kubw'uko tuba tubatekerezaho nabi. Ibintu n'imagirirane rero mu by'ukuri aha nahatinda nkavuga ngo icyo utifuza ko bagukorera ntukifuze kugikorera abandi. Ndazi neza ko hari ibintu byinshi bibi utifuza ko bagukorera. Dufate nk'akantu koroheje, wenda tuvuge ngo kwica gahunda. Iyo wiciye umuntu gahunda biramubabaza, biramubabaza cyane. Kandi nawe iyo bakwiciye gahunda birakubabaza. Hari igihe uba wumva ntabwo nkunda ko umuntu anyicira gahunda, banumva nshaka ko ikintu cyanjye kigenda neza, niba twavuganye ibi ngibi bikore, niba naguhaye amafaranga yanjye ukambwira ko uzanyishyura ku wa kabiri ugomba kuyama, ntabwo ugomba kubihindura. Rero nawe icyo utifuza ko bagukorera ntukifuze kugikorera abandi, ahubwo ujye ugerageza ukorere umuntu neza kugira ngo nawe ibyawe bijye bikugendekera neza mu buzima bwawe bwa buri munsi, mu buzima bwawe busanzwe. Jya ugerageza rwose kugenda neza, kugirira abandi neza, kubahiriza iby'abandi, kubaha abandi. Niba ukunda ko bakubaha, itoze kubaha abandi. Niba ukunda kugirirwa neza, itoze kugirira neza abandi. Mbese bya bindi byose wifuza ko byakugeraho, ukifuza ko byakugeraho bikakunezeza, ukabona byanezeza umutima wawe, tangira kwitoza kubikorera abandi kugira ngo nawe bizakubeho. Itoze kubigirira abandi, itoze kubikorera mu bo muri kumwe mu rugo, uhere ku muryango wawe, uhere ku nshuti zawe, uhere ku bo mubonana, kuko ntabwo uzajya kubikorera abo mutabonana. Utangire kubyitoza ubikorera abandi, nawe nukorera abandi ibyiza, nawe ibyiza bizakugeraho. Ibintu n'imagirirane muvandimwe, ibintu n'imagirirane. Gerageza kugirira neza abandi, nawe ineza izakugeraho.
bajya bavuga ngo agasozi kazamutse inka ngo kamanuka iyindi. Urumva ko ahantu uzamuye ikintu nyine cyiza ugishyiriye abandi nawe hamanuka ikindi cyiza kigusanga. Uko byamera kose akenshi ukunda gusanga abo wakoreye icyiza atari bo bakigukoreye. Ugasanga rimwe na rimwe barasa nk'ababyirengagije, ugasanga barasa nk'abatabyitayeho, ariko burya hari abandi Imana ikoresha bakazaza nabo bakakugirira neza. Uko byamera kose hari abo Imana ikoresha ya neza ikazakugeraho. Niba wumva abantu bakunda kuvuga ngo ineza uyisanga imbere, ntabwo ari ikintu cyapfuye kuza, ntabwo ari ikintu bapfuye gufindafinda ngo baze bakirambika aho ngaho. Ineza uyisanga imbere. Mu by'ukuri iryo jambo ndarikunda cyane. Kora neza wigendere. Ntukore ikibi uvuga ngo ubundi sengo ngese ubundi bazangira iki. Oya, kora neza wigendere. Ineza ishobora kutakugeraho wowe ubwawe, ariko urubyaro rwawe rukazagera kuri iyo neza wagiriye abandi. Abo wabyaye se, umuryango wawe ukawuhesha kuzagirirwa ineza, ya neza nubwo itaje ngo ikugereho, ya bya bintu twise magirirane, uko byamera kose akaba umuntu uzavuga ukomoka mu muryango wa kanaka, uwo kwa runaka, akumva yifuje kukugirira neza kubera ko sogokuru wawe yigeze kumugirira neza se, abantu b'iwanyu bababaniye neza nawe akumva yababanira neza. Ibintu ni magirirane. Itoze gukora neza, itoze kugira ibintu byiza mu buzima bwawe kugira ngo nawe ibyiza bizakugereho, kugira ngo nawe uzabeho neza, kugira ngo ubuzima bwawe nawe buzabe bwiza. Kuko uko turushaho gukora ibyiza nuko turushaho kwitoza gukora ibyiza, niko kurushaho kuduha ubwenge butuma twimenya tukisobanukirwa. Burya mu bibi nta cyiza wabona, mu bibi ntago wakwimenya, mu bibi ntago wamenya ibyo ufite muri wowe bizima byaguhesha agaciro cyangwa bikaguhesha ishema ngo bigufashe mu buzima bwawe. Aha tureba cyane cyane ibyo Imana yadushyizemo kugira ngo tubashe kumenya ibyo ari byo, tubikoreshe, tubibyaze umusaruro mu buzima bwacu, mu byo dukora, mu mibereho yacu, kugira ngo bitugirire umumaro. Rero ibintu ni magirirane. Burya n'Imana itugirira neza ariko ibishaka ko tuyubaha. Imana igukorera ibyiza ariko ibishaka ko nawe ugenda neza, ukayubaha, ugakiranuka. Kondisiyo, hari kondisiyo nyinshi Imana iguha. Gusa icyiza cy'Imana ni uko Imana idatanga kondisiyo zigoye, itanga kondisiyo nziza zoroheje rwose zidasaba amavuta, donc zidasaba essence, zidasaba imbaraga nyinshi, zidasaba ibyuya. Imana itanga kondisiyo rwose nziza. Imana ishobora kugukorera ikintu cyiza ariko igukeneyeho kuyikiranukira. Imana ikagukorera igitangaza ariko igukeneyeho kwizera. Kwizera ko icyo kintu Imana ikibasha. Kwizera rwose ko ibyo ngibyo ubona ko bidashoboka imbere y'Imana ari ubufindo byoroheje. Donc igihe cyose Imana iradufasha, Imana iraturinda, Imana iratuzamura, Imana iradukiza, Imana iratwambika. Ariko ibikeneye ko tuhagararamo neza, tukabamo, tukagumamo mu bushake bwayo, mu rukundo rwayo, tukagendana nayo ku murongo wayo. Imana nuvanga nayo ifite ibintu n'imagirirane. Hari ibyo Imana ikeneye gukora nayo kugira ngo igukorere ibi ngibi wifuza. Hari byinshi Imana ishaka kuhagararamo kugira ngo nayo ibe mu byawe. Ba mu murimo wayo, ba mu gakiza kayo, ba mu byiza byayo, nayo izaba mu byawe muri bya bindi byose wifuza ko Imana yagukorera izabibamo. Reka jise dusome ijambo, reka dusome muri Zaburi ya 73. Zaburi 73, reka twisomere umurongo wa mbere, wenda n'uwa kabiri agace gato kawo tutawurangije. Haravuga ngo ni ukuri Imana igirira neza Abayisirayeli bafite imitima iboneye. Abayisirayeli bafite imitima iboneye. Ni umurongo wa mbere. Nibeshye, uwa kabiri nushake ntugusoma wihorere, usome umurongo wa mbere gusa wa Zaburi ya 73. Ngo ni ukuri Imana igirira neza Abisirayeli. Aho hari Abisirayeli handika izina ryawe, uhita uhamadika izina ryawe. Imana ikugirira neza wowe ufite umutima uboneye. Cyabindi nakubwenge ibintu ni magirirane. Ikeneye ko hari ukumera kugira ngo ikugirire neza.
ntagi gushaka mu bibi bya bindi binyuranyije no gushaka kwayo imana igirira neza wowe ufite umutima uboneye abisirayeli bafite imitima iboneye iratwifuza kugira imitima iboneye kugira ngo itugirire neza ibintu nimagirirane uko wifuza kugira neza mugenzi wa kugira ngo nawe cyiza kizakugereho niko n'Imana igushaka mu byiza kugira ngo nayo ikugirire neza igufashe muri byose mu byo yifuza wenda twareba n'irindi jambo riri muri Mika ibice bitandatu tugasoma ku murongo wa 8 Mika ibice bitandatu turebe ku murongo wa 8 aratubwira ngo yewe mwana w'umuntu we yakweretse icyiza icyo ari cyo icyo Uwiteka gushakaho ni iki no gukora ibyo gukiranuka no gukunda kubabarira no kugendana n'Imana yawe wicisha bugufi ibyo rero ni by'Imana idushakaho gukora ibyo gukiranuka kugendana n'Imana yacu twicisha bugufi nuva ngo hara ayo makondisi y'Imana idushakaho nituyubahiriza nayo izatugirira neza ibintu nimagirirane imbere y'Imana nkuko imbere y'abantu ibintu ari magirirane n'imbere y'Imana nimagirirane tube uko ishaka tugende uko ishaka dukore uko ishaka nayo izatugirira neza kandi byacu ibibemo neza kuko natwe tuba turi mu byayo neza nushyira ikirenge kimwe mu by'Imana nayo nyine nawe urabyumva uko ibyawe bizagenda ariko nushyira ibirenge byawe byombi mu by'Imana nayo rwose izabana nawe ikugirire neza ndabashimiye numva nagarukira hangaha kuri iki kiganiro nise ngo ibintu nimagirirane ndabashimiye kugikurikirana kandi nkomeza no kubashishikariza gukomeza gutanga comment mukavuga uko mubyumva mugatanga ibitekerezo kandi tukarushaho kubyishakamo kuko izi nyigisho cy'Imana idushakaho suko zinyura mu gutwi kumwe ngo zisokere mukundi ahubwo nuko Imana ishaka ko tuzumva tukanazipratika tukazibamo tukazihagararamo tukazisengeramo tukazisabiramo icyo dushaka Imana kubwo twabigenzemo neza icyo nicyo rero mbifuriza Imana ibidushoboje ibidushoboze twese tugume kubanamo neza murakoze cyane naho ubutaha